Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe ndabasuhuje abari mu rusengero mwese hanyuma nabaza kwikirira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana uyu mwanya tujye kugira ibihe byiza rwose twumva iri jambo Imana impaye reka tubanze urusenge Mwami Yesu tugushimira ijambo ryawe ndakwiza kugira ngo wowe uze uvuge byembe igikoresho cyawe gusa hatambuke ijambo ryawe kandi rigere ku bantu ribafashe n'abazabyumva nyuma rizabafashe kandi Mwami Yesu usabiye abantu bose bazumvira ijambo ryawe kugira ngo buri wese umubere igisubizo mu byifuzo byose afite abarwaye ubakize Mwami Yesu kumwe buri wese agukeneye umubere igisubizo byambaje mu izina rya Yesu Amen. Tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana reka dusome ijambo Imana iri kuduha hano mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 10 umurongo w'icyenda. Aravuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa niyo jambo Imana iri kumpa ngo ntambutse nonaha ijambo ry'agakiza k'Imana ijambo ry'ihumure ijambo ry'ikizere abantu ijambo ritwereka yuko nubwo tukiri muri isi ariko dufite amahirwe yo kuzayivamo tujya ahantu heza cyane ho mu ijuru binyuze mu gakiza k'Imana kabonerwa mu maraso ya Yesu Kristo umwana w'Imana. Iri jambo Pawulo ryandika yaryanditse buriya hari impamvu. Tugatubona cyangwa tukumva inyigisho nyinshi ugasanga abantu bigisha inyigisho zitandukanye kandi mu by'ukuri bose baganisha ukuntu umuntu yazajya mu ijuru binyura hehe bishoboka bite n'ukuntu twizi n'ukuntu abantu batuzi n'ukuntu umuntu ahagaze ibintu bikaba ibibazo bikomeye cyane mu madini no mu matorero atandukanye hirya no hino kuko dufite ikibazo cy'imyigishirize itandukanye yagombye ubundi kuba ihuriye ku kintu kimwe kuko Bibiliya ni imwe n'agakiza ni kamwe n'umukiza n'umwe niwe Yesu ariko ukuntu abantu bigisha usanga agakiza kabaye kenshi ugasanga n'abakiza babaye benshi ugasanga abantu bacanganyikiwe abantu babuze epfo na ruguru binyuze mu nyigisho bagenda bumva aho basengera hirya no hino ugasanga abantu babuze icyo bafata n'icyo bareka ugasanga ari impaka nyinshi abantu bakagira impaka z'urudaca uzahora n'umuntu uvuga ngo jyewe senga ku isabato kandi abantu badasenga ku isabato babishe itegeko rimwe kandi bishe itegeko rimwe abayishe yose bityo nta n'ijuru nubona n'umuntu uzamwigishe mwereke ko mu by'ukuri Bibiliya itubwira ukuntu agakiza kaboneka uwo muntu muzafata igihe kirekire sinzi ko muzumvikana reka uzahore n'undi akubwira ati niba utarabatijwe gutya uvane y'amaso kuko hagomba kubaho umubatizo kandi ukozwe gutya kuko iyo bikozwe gutya niho umuntu ajya mu ijuru niho baba babonye agakiza uwo muntu ni mumubura kugira ngo uzamukonvenke umwereke yuko umukiza ari umwe n'agakiza ari kamwe kandi binyura ahantu hamwe uwo muntu kugira ngo uzamwumvishe ukamubwira ko Yesu ahagije gusa hatagiyeho umubatizo bizagorana cyane
kandi nabo bizagorana nyine kugira ngo wumvishe umuntu ko ashobora gukizwa atarobotse ku isabato bizaba bigoranye cyane abandi bazakubwira ibindi bitandukanye hari abazakubwira ko Yesu yabangwe ku giti gishinze kitari umusaraba ahubwo giti gishinze gusa abo nabo muzagira n'ibibazo bikomeye n'ushaka kuba ku musaraba ariwe Yesu yabambiwe bizaba ikibazo gikomeye cyane hari abandi bazakubwira batari ko uzi ko Yesu ubu uvuga ari umuntu ubona ko yazamukomveke umuvuje ko Yesu atari umuntu gusaba ko yihinduye umuntu ariko mu by'ukuri ko ayakomeje kuba Imana imbere kuko Yesu ni Imana ubona ko yazamukomveke ko Yesu atari umuntu bizaba ibibazo birebire cyane iyi se yari ifite inyigisho imyigishirize nyinshi ku buryo abantu babuze icyo bafata n'icyo bareka hari n'abavuze bati ibintu wabivamo nta handi kuko ntabwo byumvikana ntibisobanutse abandi basanga bari mu gusenga ariko bavuga ati umva nubwo dusenga ariko ntabwo twizeye kuzajya mu ijuru mu by'ukuri tujya gusenga ariko ntabwo bisobanutse uko batwigisha usanga bihabanye n'ukuntu byagombye kuba bimeze abantu bahuye n'ibibazo bikomeye uyu munsi Imana impaye ijambo rivuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa niba twemera bibiliya uyu murongo wonyine uwemeye gutya wagukiza utagiye mu bindi mujye mu minsi mujye mu mibatizo mujye mu bintu bitandukanye uyu murongo wonyine wagukiza kuko Imana ishobora kwapurika uyu murongo wonyine ukagukiza aho Yesu yabwiye Pawulo kuvuga ngo iki yabwiye Pawulo ngo bwira Abaroma bamenye yuko umuntu niyatuza akanwa ke nubwo ngo kuvuga kwatura no kwipronounce donc ukabivuga umuntu wawe ukabivuga ukabyatura donc ukavuga ko Yesu ari umwami ukabivuga hari abantu batinya kuvuga Yesu ko ari umwami bate se wakijijwe ngo yagiyewe ngo impamvu atameze ubwami ngo ifite igifu kimerera nabi cyane mbese ngo niyo mpamvu atameze ubwami ko ari igifu akavuga ko arwaye mbese mu by'ukuri inzoga zihesha umuntu agakiza ariko abantu benshi bakijijwe ntibanywa inzoga kuko inzoga nta nicyo zimaze mu by'ukuri reka mbivuge gutyo nta cyo zimaze ariko niyo hari bamwe bahisha ko batanywa inzoga bitewe n'agakiza akavuga ngo ifite ikibazo mu nda iyo nzoga amererwa nabi niyo mpamvu ntanywa inzoga bakagira excuse yuko batanywa inzoga kubera ko uburwayi ariko noneho Yesu ari kuvuga hano ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami nushaka kubivuga uti ntabwo unywa inzoga kubera ko udakijijwe rwose ubivuge narakijijwe ni donko Yesu ni umwami wanjye kandi ijambo ry'Imana ritubuza gufata ibisindisha bityo namenye Yesu menya ko agakiza kabonekera mu maraso ya Yesu koko ariko ko no kutanywa inzoga nabyo ari ikintu cyiza biri ishaka ko cyubahirizwa noneho ndeka inzoga nyine kugira ngo nubahirize n'icyo birivuga birivuga ngo mwirinde ibisindisha nuko ndeka inzoga nyine kuko nakiri Yesu umwami n'umukiza ukabihamya niwatuzaga kawe ko Yesu ari umwami ukabyatura gutyo ngo ukizera mu mutima wawe none bigeze mu mutima nibibe kubivuga gusa n'akanwa kawe ariko mu mutima ukaba wizeye ko Imana yazuye Yesu Imana data yazuye Yesu uzakizwa bibiliya kuvuga yuko ibi byombi nubikora gutya ukatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami kandi ukaba wizeye mu mutima wawe ko Yesu yazutse uzakizwa ikibazo gikunda kubaho kuko hari n'abadafite ubundi bibiliya ifite bibiliya ngo ni inyanja harimo ibintu byinshi hano muri bibiliya ariko byose nta kirwanya ikindi ahubwo bitewe n'uko abantu bafunga imitwe ntibashaka kuba flexible ngo borohe babyumve byose byose bigenda byuzuzanye ubundi kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza ubukijijwe hano harimo noneho kwatura ukabivuga ukwatutse akanwa kawe imbere y'abantu ukabibwira abantu ukabwira ko Yesu ari umwami ntugire isoni zo kubivuga mu bantu benshi ukavuga uti Yesu ni umwami
naramwemeye Yesu n'umwami ukabivuga. Yesu ashaka abantu babagabo nyabagabo bamuhamya bamuvuga. Kandi Yesu yavuze ngo uza gisozo zo kumpamya imbere y'abantu, nange za gisozo zo kumuhamiriza imbere y'abamarayika, imbere ya Data n'abamarayika b'Imana. Mu yandi magambo, Yesu ashaka abantu batura bakamuhamya, ntugire isoni zo kumuhamya, ukatura n'akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukabivuga. Abantu benshi bizeye Yesu ariko baba batavuga, umva ndamwizeye ariko hatagira umuntu ushaka ko mbivuga ku karubanda. Hano Yesu ashaka ko twatuza akanwa kacu ko Yesu ari umwami, ariko tukaba tunabyizeye mu mutima kandi tuzi ko yazutse. Icyo gihe ngo tuzakizwa. Ubwo rero ndagira ngo mfashe abantu, yenda bagira ikibazo cyo kwinteripureta, cyo gusobanurira ijambo ry'Imana no kugira uburyo baryumva. Hari ijambo Yesu yagiye avuga, arivuga inshuro nyinshi ahantu hatandukanye, ijambo ryo kwizera. Yesu hano muri Luka igice cya 8 umurongo wa 48 aravuga ngo Yesu aramubwira ati, mwana wanjye kwizera kwawe kuragukijije, genda amahoro. Urumva Yesu yacotsemo kariya kantu ngo kwizera kwawe. Mu by'ukuri kwizera kwawe gufite imbaraga nyinshi kugakiza kawe. Kwizera kwawe gushobora kukwereka ko niwaturukanwa kawe ko Yesu ari umwami, ukabyaturuka avuga ko Yesu ari umwami. Niba kwizera kwawe kukugeza ku rwego rwo kumva ko uyu murongo wagukiza, uyu murongo wagukiza. Niyo mpamvu Yesu avuga ngo kwizera kwawe kuragukijije. Yesu akabaza umuntu mbere yo kumukorera igitangaza ngo ese wizeye ko nabibasha, umuntu akavuga ngo ndabyizeye. Yesu akavuga ngo bikubere nk'uko wizeye. Abantu benshi bagiye kurimbuka kubera ko kwizera kwabo kurabacangira, ntibagire kwizera ibyo bemeye. Ugasoma nk'uyu murongo usomye mu kanya ukavuga ngo ya pasi ngo ntayo bitavuze. None se kutavuze ko abantu bagomba guhora bihana ibyaha bagira ntabwo nabivuze koko, ariko kwihana ibyaha n'ubundi birimo kwizera. Iyo wizeye Yesu nyine icya mbere wihana ibyaha byawe byose. Ubwo ni ukuvuga ngo kwizera Yesu harimo ibintu byinshi, harimo no kwihana ibyaha. Ariko umurongo nk'uyu uvuzwe gutya, uyu murongo ugomba kuwumva uko wanditse, ntabwo uvuguruza iyindi. Ntabwo mvuze ibintu byose wakora kugira ngo ube umuntu kuko ushimwa n'Imana, ariko uyu murongo uwumva ibyo byose nk'uko ubizi. Ariko noneho uyu murongo Imana iwumpaye uyu munsi kugira ngo umenye ko uramutse ufite kwizera ko uyu murongo wagukiza, wonyine wagukiza. Niyo mpamvu yabaye kwizera kwawe hari ukwizera abantu dufite. Abigishwa ba Yesu bize kubwira Yesu ngo twongerere kwizera. Yesu ahubwo arababwira ati, yamwe mufite kwizera kungana n'akamodoka ka sinapi, mwabwira ni umusozi ugashinguka ahangaho ugaterwa mu nyanja cyangwa se ahandi. Ni ukuvuga ngo basabaga kwizera mu by'ukuri ngo kongerwe, ariko Yesu akabona ahubwo ko n'akamoto ka sinapi gato cyane nako mu kwizera kwabo ntako bafite. Ahubwo rero mureke dusabe Imana iduhe kwizera ijambo ry'Imana uko ryanditse ryadukiza. Ijambo ry'Imana uko ryanditse ryagukiza uramutse ufite kwizera. Ikibazo ntabwo kiri ku ijambo ry'Imana, ahubwo ikibazo kiri mu kwizera kwawe kurangana gute. Niba Pawulo avuga ngo niwaturukanwa kwawe ko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye, uzakizwa. Niba kwizera kwawe kuzamuka kukagera aho ngaho, uzakizwa. Ariko niba uvuga uti hari ibyo ntabonye muri uyu murongo, ntabwo mbonye mu mubatizo, simbonye mu isabato, ibi bintu byo ntabwo ari byo
nubango kwizera kwawe kuzakubuza gukizwa bitewe nuko utakuzamuye ngo kurenganire ijambo ry'Imana uko ryanditse. Ijambo ry'Imana yasobanutse rivuga ko agakiza k'Imana kabonekera muri Yesu gusa, ngo iryo zina ngo niryo twahawe abari munsi y'ijuru twese dushobora gukirizwamo. Iryo zina rya Yesu ntabwo twahawe iminsi, ntabwo twahawe imibatizo, kuko muri Yesu niho byose bitunganirizwa. Kuko mu Bakorinto ba mbere igice cya Abakorinto ba mbere igice cya 30 ndumva ariho havuga ngo niwe waduhindukiye kwezwa no gukiranuka. Iyo Yesu wemeye kwinjira mu bugingo bwawe aguhindukira, iyo byose urimo kwibaza by'ibibazo bitandukanye urimo kwibaza bikubuza kwizera. Uyu munsi Imana impaye ijambo rigusaba kuzamura kwizera kwawe kugeza aho wumva yuko niwatuza kanwa kwawe ko Yesu ari umwami, ukabyatura rwose ukavuga apana guceceka, ukabivuga ukavuga ko Yesu ari umwami n'akanwa kawe ukabivuga abantu bakabyumva. Ahangaha Yesu arashaka ko biva muri wowe gusa, biva muri wowe bigasohoka abantu bakabyumva ko bivuze. Ngo niwatuza akanwa kawe birasaba ngo akanwa kawe noneho nako gakora ikintu kavuge ko Yesu ari umwami. Gira abantu bira ko Yesu ari umwami, gira abantu wandikira kuri social media ko Yesu ari umwami, ariko noneho gira ushake n'umwanya wo kubivuga abantu babyumve ko Yesu ari umwami. Ugomba kubivuga ko Yesu ari umwami, ugomba guhamya ko Yesu ari umwami. Ibi bintu byagukiza, ijambo ryagukiza mwene data. Iri jambo rije rivuga ngo muve mu masoni soni mufite, muhamye ko Yesu ari umwami mubivuge. Yesu ntabwo ari gushaka ibiragi. Hari ijambo ry'Imana ritubwira ngo imbwa itamoka ngo ntakimaze ngo ushatse wayijugunya. Imbwa igomba kumoka. Ntabwo mbatutse ariko biravuga ngo imbwa itamoka ntakimaze ushatse wayijugunya cyangwa ukayica. Kuko ubundi imbwa itamotse abajura baguteye nta kibi kumariye. Imbwa itamotse abicanyi baje kukwica nta kibi kumariye. Natwe rero mu ijambo ry'Imana dusabwa kumoka, dusabwa kuvuga Yesu. Niko navuga ko ari kumoka kwacu, ntabwo turi imbwa, ntabwo mvuze ngo muri imbwa, ariko imbwa itamoka ngo ntakimaze. N'umuntu ukijijwe utahamya ko Yesu ari umwami nawe mu by'ukuri ntacyabamariye Yesu. Yesu arashaka ko abantu bamumenye, bahamya ko ari umwami, bikamenyekana ku isi yose, bikamenyekana mu gihugu cyawe, bikamenyekana mu baturanyi bawe, bikamenyekana ku kazi kawe ko Yesu ari umwami ukabivuga, bikamenyekana ku ishuri wigamo ko Yesu ari umwami bakabimenya, bikamenyekana kuri social media ko Yesu ari umwami ukabihamya. Yesu arashaka ko tumuhamya ko ari umwami. Yesu arashaka ko guhera uyu munsi nta guceceka wikwinjira mu bantu ngo wigire nk'umupagani muri bo kandi ukijijwe. Abantu bagomba kumenya ko ukijijwe, bagomba kumenya gute no kuzahamya ko Yesu ari umwami. Mu nshuti zawe, mu bafurenzi bawe, vuga ko Yesu ari umwami. Abantu bamenye ko ukijijwe, abantu bamenye ko udafite stati y'umupagani ahubwo ufite stati y'umwana w'Imana. Uhamya ko Yesu ari umwami, abantu bamenye ko Yesu ari umwami bivuye mu kanwa kawe. Yesu arabishaka, arashaka ko bisohoka mu kanwa kawe bikamenyekana. Ni itangazo. Hamya ko Yesu ari umwami. Yesu yakuntumyeho ngo abajyaga bahishahisha ko bakijijwe. Uyu munsi muwungure akanwa kanyu muvuge ko Yesu ari umwami, kandi niwamwizeye mu mitima yanyu ko yazutse muzakizwa cyangwa se murakizwa. Tugiye gusenga Imana. Mwami Yesu, tinyura abantu bawe bahamye ko uri umwami. Tinyura ubwoko bwawe bwakumenye buvuge ko uri umwami. Tinyura abantu bose bakwizeye bavuge hose ko uri umwami. Twe guhishahisha ko dukijijwe, twe guhishahisha Yesu twamenye, tumuhamye, tumuvuge aho turi hose, tuvuge ko Yesu ari umwami. Kandi turabyizeye koko mu mitima yacu tuzi ko wazutse Yesu, ariko duhe imbaraga zo kugira ngo tubihamye, duhe imbaraga zo kugira ngo twe kugira isoni zo kuvuga, duhe imbaraga zo kugira ngo dutinyuke tuvuge ko Yesu ari umwami, tubivuge ku karubanda
tubyature bimenyekane abantu babyumve ko Yesu ari umwami bivuye mu kanwa kacu kuko icyo gihe ngo tubivuga gutyo kandi tukwizeye ko wanazutse ngo tuzakizwa ibyo ngibyo mwami Yesu ndasabye kugira ngo bishoboze buri wese ukumvira mu ryawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si